unyine umutwe wanje mvuye igisenyi amaguru nayo ubu nyine mvuye igisenyi mu itorero riri hari igisenyi harya bayita ngo ni mbuga ngari niba ntibeshe uvuye igisenyi muri gare haruguru ikanisa ry'umugabo bakunze kwita ngo ni kiraga ari no muri Amerika aho habaye intambara idasanzwe mu itorero bazatuma ariko kandi kindi Etienne habe nubwacu dusiga nimba no vuga ngo dufitemo bamayi mu banyamurenge ubu nyine dufite abantu bagambaniye ubwoko banze ubwoko badakunze ubwoko bashize inda zabo imbere kugira ngo bagere ku nyungu zabo ariko amaherezo yabo burya bazavuga ngo amaherezo y'inzira ni mu nzu ariko amaherezo yabo harahari biriya ni ibintu navuga ngo byabashe gutegurwa iyo wabonye ko abaturage batanga ibiganiro leta nayo ikabyinjiramo ukabona mbese ntibashaka yuko ibyo biganiro biba ntibashaka ko ibyo biganiro hari icyo byogeraho niyo mpamvu ingabo ziri kuzamuka ziva i Burundi na Mayi kugira ngo ziburizemo umugambi w'abaturage kuko barashaka bo amahoro abaturage bashaka abahunze bahunguke tubana amahoro kongere duturane nka kera uko twari tumeze ariko kubera umugambi mubi hari n'ibindi n'inyungu za politiki ntibakeneye yuko amahoro aba ahubwo bagiye kongera guteza umutekano mubi naho byari bigeze bongere bisubira irudubi urumva rero ibyo byose urebye ni uburyo bwo kugira ngo Kongo ntibona amahoro bakomeze babidobye umugambi wabo bashaka ube nimba ari uwo ari uwo gutsemba bawugereho nimba ari uwo kuvuga ngo wa mugani wawo ngo bazodusubize ngo i Rwanda ngo niho iwacu hanyuma abo ngabo n'inkuru iri kuvugwa n'uko nyuma ya kariya ka video habayeho gufatana ku mashati habayeho intambara ndetse iyo urebye neza rira kanisa ubundi ryabaga ryuzuye udashinze gereza abanyamurenge ntiwo bashobora nicyo nicyo nabashije kubona sinzi kuva maze kubona amatorero menshi naje naribayemo naribanyemo rya maranata barafimanye barakubitanye igikondo naza namaryama ikibungo ngasinzira hehe se hehe mvuge hehe hano NNL yari yaba muyomba abanyabyinshi bose baravukana barafatanye ubwo gani hari yari ya Kimisagara yari ya Kimisagara hari ni ya ni Kanombe urumva kandi bafatana mu mashati bafatana mu mashati ayibo banavukana atari kuva ngo ni yindi bari bavukana niko biri se niko biri
yemewe musenge cyane mungisha abana na banyina bahungishe Kayole kandi no Kayole no havumbutse inzira ya Mexique ya Forode ni hani wanyu ibi icumbi cyayo neza riba Kayole Kayole nimwe mwacumbika inzira ya Forode magendo kugera muri Amerika. Ay. Shindwa na urege katika jina la Yesu. Anyone? Aba Frode. Muri bihume. Anyone? Ni ho byatangiriye ni naho byapfiriye. Ngo mwe nyine musubira namwe murarega. Murasuba murabyiki. Muri bihume. Kayore. Kameme imaginez-vous. Shira mu gaciro nawe kurabona ubu bukene nogira gute nje ubonye ibihumbi 10 zo guca Mexique kameme nawe kurareba bura nubwenge bwa diamond hano abagenda hirya no hino bagenda gute hari nabagenda kuvuga ubutumwa reka mbanze gusora hari abagenda kuvuga ubutumwa bakambuka imipaka cyane magenda buri gihe abenshi bava hano baje za Buganda nabadafite ibyangombwa babaye mwivuga butumwa kandi mwivuga butumwa abo ntibara abagenda bavuge ngo ntibara bavuga hariya ngo bavuge ngo bano bayumbe bazabaca inzira magenda bashikaho babakirira bakabakira neza bakavuga ngo abana b'Imana baje abayumbe bakabakira bagatanga haleluya bakerekwa induru zikavuga abavuga butumwa bakabahatike ibagarura bakongera bagaca hehe panya magendo panya abo nta munsi barabivuga ngo cha ikindi ntago Kayole ariyo yazanye iriya nzira imaze imyaka n'imyaka nimba abanyamurenga aho bayiciyemo amoko yandi twarasenganye hano muri Havese apotre azi neza ko hari umuntu wigeze gushaka kunyura iriya nzira ntibyakunda oya bizakunda biravuga ko hari ya mwikanisa rya kabiri icabereyemo si cyo gusa haje kubamo nakavuyo kavuye kuki kavuye ku mafaranga hatangishwa mu ikanisa wayoboye ahagera akivumbura agasohoka mu ikanisa bivuye kuki uriya yari umuvugabutumwa wa mbere apotre haje umuvugabutumwa wa kabiri aja gutangisha ifaranga zo kubaka ikanisa sinzi niba ari ugusana ikibanza ni nk'ibyo ngibyo then Paul agenda avuga ngo abantu batange uwahagarikiye ngo baramutangisha aravuga ngo ntatanga kubera ko ngo nta mafaranga yitwaje ntabyo yari yateguye nta mafaranga afite ariko naboneka nanje zogira gute zotanga nk'abandi apotre ngo arahaguruka aravuga ngo tibibaho umuntu wahagarikiye ni gute umuntu wahagarikiye atotanga amafaranga kubera iyo mpamvu wowe waruhagarikiye bahite bashaka undi muntu uhagarikira cyane nurangiza jewe ndagira gute ndagira ndangize ari nje urangiza amateraniro kubera ko atatanze faranga undi aravuga ngo se yewe afata mikora ya kabe aravuga ngo se kubera ko nta mafaranga afite bihindutse icyaha kubera ko nta mafaranga afite bihindutse icyaha kuko ndatanze nimba nshobora kuvuga ngo nzoyatanga nk'abandi ninyabona none bibaye icyaha ngo sinkomeza kuyobora yamasinga ibitabo byiwe arasohoka ibaze mu kabiri hagati asohoka umuhagarikize arasohoka hamukurikiriza indi nsoresore n'abandi bagore urumva Etienne duherutse kuvuga turavuga ngo se ubutumwa abantu kubera iki batakivuga ubutumwa kubera iki abantu bari mu guhabwa ishanse z'udututi bakavuga ubusa bakatwica nabi twongeye kubasuhuza nshuti bakunzi ba Mind TV aho muherereye hose ku isi
aho bukeye tubahaye mwaramutse namwe aho bwije tubahaye mwiriwe ni byamungo itsene kuri Mind Mind TV ariko nubundi turaza kuba turi kumwe na Jonathan TV show iki kiganiro nubundi muzagikurikirana kuri zo televiziyo zombi kuko bisanzwe muri isi abenshi bagiye babura uburyo bw'imikoranire ariko kandi abantu iyo bakoranye hafi na hafi biba byiza cyane guhuza imbaraga kandi bavuga ko ubumwe ni imbaraga rero twongeye guhura na Edem Kojo twagarutse muri cya kiganiro cyacu gusana ibyangiritse ni ngombwa hari hakiye wana kabisa hari hakiye igihe ariko kandi iyo tubonanye tuba tuzi ko abakunzi ba Jonathan TV show ndetse n'abakunzi ba Mind Mind tuba tugiye kubaha ikiganiro cyiza cyiza cyane nabo barabizi tuba tugiye none waruburiye he bwana Edem Kojo ehana nari narabuze gatoya ni bibazo by'ino sibyo gushakisha ariko hari habaye n'uturwara tw'uturwara ariko ubu ngubu ko ndabona biri kugenda biza niyo mpamvu nari narabuze ariko turashima Imana turashima Imana ari umuhungu umwe ngo arashima Imana n'abantu bakeya abo bantu bake nibo nabuze Abdedom ariko turashima Imana niwe nkunda kumva nitwa dutera nawe turamusuhuje cyane hariya kuri Papa Legend cyane turamuramuke ese noneho ko yabuze naherutse ngo nimba ngo yarateye ivi nimba zababesha zumva nta ukimenya na munyamakuru wundi hanyuma bwana Edem Kojo kuri none byenda mbere yuko tuza gusana ku bijyanye n'iyobokamana kenshi cyane cyane niho dukunze kwibanda ariko nta nubwo ari naho gusa tugenda twibanda ku bintu byinshi bigiye bitandukanye ariko uyu munsi n'ubundi turaza kugaruka ku iyobokamana ariko mbere yuko tureba byenda ibyo turi busane mu buryo bumwe cyangwa ubundi muri gakondo sinzi nimba ukunze gukurikirana amakuru ya hariya nza nkurikirana amakuru ya gakondo muri gakondo uko bihagaze ubu nyine hari umwuka utari mwiza kubera ko bivugwa ko hari ingabo zishobora kuba zarazamutse ziva i Burundi kugira ngo ziteranye na Mai Mai ndetse n'ingabo za leta kugira ngo zibashe kuba zatera twirwaneho ariko kandi turi kumwe n'Imana ibyo ngibyo duhora tubisengera cyane no gutabara yuko biba ari ngombwa ahubwo bwana Edem Kojo uvuze ko bari kwisuganya kugaba ibitero ariko hari amakuru nari mbonye bavuze ko ubu nyine tugiye gutangira ikiganiro ku minsi itandatu z'ukwezi kwa gatatu umwaka w'2024 muri iki gitondo cy'uyu munsi hari amakuru nari numvise ko ku ndondo z'ibuvira hari abaturage hariya mu bice bya za Gahuna za Kinyoni hariya za Kumugeti hari abaturage ngo haba hari ibitero byabaye ubwo byo ndaturaza kubikurikirana neza mu makuru y'ejo tuzaze kubibagezaho turebe nimba hari abo tuza gufatisha ariko umuntu wari ubimbwiye nawe yasaga nk'uri kubimbaza yavugaga ko Mai Mai ku bufatanye na FRDC aribo baje kugaba ibitero ariko n'ubundi baza kubarasa cyane ndetse bamwe ngo bahasiga ubuzima abandi baranakomereka abari kumburambya nabo baje gutabara bahura na Mai Mai ihunga basa nk'abayikubiye hagati ngo iza kumanika amaboko rwose ivuga ntabwo twari tuje mu rugamba ahubwo nimuduhe inzira kuko ntabwo twari dufite gahunda yo kurwana twari muri patrouille twigendera rero turaza kubikurikirana tuze kumenya ukuri kwabyo uko bimeze neza umuntu warumpamagaye nk'uko yari abimbwiye abimbaza ko abanyamakuru kenshi dukunda kuba turi update ariko nanjye nta makuru menshi ndabibonaho reka byenda tuzabikurikirane neza hanyuma mu makuru y'ejo tuzabive imuzi n'umuzingo nose nk'ibyo nyine uwumva Mai Mai ingabo z'u Burundi zikomeje gukubitwa nk'abana muri Noro Kivu bakisuganya baza muri Sud Kivu mu gihe abaturage bari mu biganiro twabonye ejo bundi mu rurambo bari mu biganiro by'amahoro twabonye muco hagati za mikarati bari mu biganiro by'amahoro hanyuma abanzi b'amahoro
nubundi bakaba baragukomeza kwisuganya kugira ngo bakomeze bahungabanye umutekano wa karere ibyo kuba dukurikirana byenda ni nkiki kiba kibyihisha inyuma ni wa mugambi benshi bakunze kuvuga ko hari genocide yateguwe cyangwa nizamvugo za babitakwira zivuga ko tugomba kuva muri Kongo ngo tugasubira mu Rwanda wagira ngo niwe wakase mipaka biriya ni ibintu navuga ngo byabashe gutegurwa iyo wabonye ko abaturage batanga ibiganiro leta nayo ikabyinjiramo ukabona mbese ntibashaka yuko ibyo biganiro biba urebye donc ntibashaka ko ibyo biganiro hari cyo byogeraho niyo mpamvu ingabo ziri kuzamuka ziva i Burundi na Mayi kugira ngo ziburizemo umugambi w'abaturage kuko barashaka bo amahoro abaturage bashaka abahunze bahunguke tubana amahoro kongere duturane nka kera uko twari tumeze ariko kubera umugambi mubi hari nibindi n'inyungu za politiki ntibakeneye yuko amahoro aba ahubwo bagiye kongera guteza umutekano mubi naho byari bigeze bongere bisubira irudubi urumva rero ibyo byose urebye ni uburyo bwo kugira ngo Kongo ntibona amahoro bakomeze babidobye umugambi wabo bashaka ube nimba ruwo ari wo gutsemba bawugereho nimba ruwo kuvuga ngo wa mugani wa ngo bazodusubize ngo irwanda ngo nihi wacu kandi urwanda imipaka yaradusanze hariye uretse ko batazona bigeraho kubera ko ese etine hari musare hari namoko twatanze hariya muri Kongo iyo cyane menshi habe na hariya mu misozi miremire y'umurenge cyane nko mu misozi miremire twa abenshi twara habatanze bagiye baza kubera ko hari amatungo ariko igitangaje nibo bantu bari imbere cyane bo kumva yuko twe turi abanyarwanda ibo aho bavuye atari wabo ibo ni nk'abimanuka nk'ababembe ejo bundi nabonye mu Tanzania ariko bivuga ati hano abantu ndagira ngo ministre bafite iki ba kigoma ndagira ngo kigoma niho baturuka abantu b'ikigoma aho abantu bahehe nimbari sinza abantu habena bapfurero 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 benshi n'abahandi Burundi abandi haza Uganda abandi bagiye bava hirya no hino ariko bakama bumva ku ibo kubera ko sinzi ico bagenderaho gusa uriya mutima mubi bagize sinza aho wavuye ariko cyane ndakeka yuko wavuyeho kuva 94 ingabo zatsinzwe zo kwa Habyarimana zambuka biriya baje kongera umunyu mu byari baje kongera umunyu kuko igihe cya murere hari kuri Mobutu n'ubundi murenge barahasenye banyaga inka abantu bose bamanuka mu bihugu by'imuhira kuri none rero kandi ugasanga ikibazo gifitwe n'abanyamurenga batutsi n'abahema ariko umuhutu wambutse nahariya muri plane hano ku plane de la Rosizi mu bwami bwa Kinyoni barabanye neza na mahoro babitakwira ubwabo ngo na abahutu bahariya mu Kamenge ariko babaye bapfurero barejejwe bo na ntane hari wari hani wanje umukobwa umwe mu Burundi avuga ikirundi kuva bashaka akazi haci iminsi ibiri igipfurero ya nanjye naramufashe mu Burundi igipfurero akazamo kugudira igipfurero cyane kandi ari umurundi kazi ari umurundi kazi ubwanje naza ntitira mu nsi je wabonye agiye kandi navuze kera ari ageza ngo ndabwira nuko mayi nuko nabwiye umugore ati kera mayi yatwinjiranye bashobora kuba baratumye bano banyagwa ino ngo bazatuma ariko kandi kindi Etienne habe n'ubwacu dusigaye nimba novuga ngo dufitemo ba mayi mu banyamurenge ubu nyine dufite abantu bagambaniye ubwoko banze ubwoko badakunze ubwoko bashize inda zabo imbere kugira ngo bagere ku nyungu zabo ariko amaherezo yabo burya bazavanga amaherezo y'inzira ni mu nzu ariko amaherezo yabo harahari hari nk'uwo nabonye wa munsi kapiteni Kaminzo yitaba Imana yishwe nako hari wavuze ngo abanyamurenge n'abatutsi ngo ntibasakaza basakuza ngo yapfuye urupfu nk'u rw'abantu cyane rwose uwo nguwo ni agashinyagura ariko uwo nguwo we ntawo wo mugaya afite ahava kandi noneho bahinduye injyana ejo kuri Goma nabonye bari kurya FRDC FRDC ngo yishe impunzi yari ihunze ivuye za Sake
aza kwiba aramwica abandi nabo baramwataka bahita botsa aho ngaho baratemagura bararye sawa ni kura kulipa ariko turifuza amahoro muri kiriya gihugu kandi abantu bamwe babyumve cyane ariko umuntu wese uri kwanga ubwoko vraiment sinza hantagana hari n'indi nkuru isa nkari nziza ku ruhande rwa M23 nuko aho bita Nyanzare ni muri Rucuru yego niho Makenga avuka ku munsi w'ejo rero naho M23 yarahigaruriye ayo makuru rwose narayakandagiye kandi bari kugenda bari kugenda bitwara neza cyane ariho twariza twandikirana uramunzi yigeze kuba yansabye namba zawe kabisa twarandikiranye rwose ambwira amakuru meza biranshimisha no kuvuga ngo bikugenda bigenda neza amaherezo yo mu nzu nyine y'inzira ni mu nzu tunava no kuri kingi kitwinjira mu gusana iby'idini abantu baba bakeneye amakuru nk'aya nuko umuvugizi wa M23 yamaze kuvuga ko bagiye gukora ibishoboka byose bagakomeza kwigarurira iduce dutandukanye kubera ko leta ya Kinshasa yanze kuganira nabo leta ya Kinshasa yanze kuganira nabo kubera ko urebye ibintu leta ya Kinshasa yari yemereye M23 ni ibintu bari kugenda bisubiraho badashaka kuyemerera kandi ibyo bintu nyamara izo byazana amahoro rero iri gukwanga kurekura amasezerano ikayakomeza kandi mu buryo bwo kuyakomeza rero ni nabwo rero havamo kugira ngo M23 igende igarurira uduce kugeza ifashe Goma ndetse binjire na Sud Kivu turi inyuma muri byose hanyuma bwana Edem Koch dufite intambara z'abantu banze ikintu kitwa umututsi umuhema umunyamurenge aho ku minsi 16 z'ukwezi kwa kabiri bashinguye abahema 19 abagore n'abana babo nari bazima tubona abo bica babaciye amajosi impfu zigiye zitandukana ariko twagaruka mu iyobokamana ariho tuje gusana uyu munsi intambara ziri hanze no mu idini zirahari bwana Edem Kojo nk'umusesenguzi kandi tukaba twarahagurutse gusana ibyangiritse aho igihugu cyatewe abasore tunganya imyaka n'abaturuta bari ku rugamba bari ku mabariyeri abandi bari ku ewa bari mu ntambara zifunguye abandi nabo mu idini intambara yabanye intambara rero kuri none turaza gukubita hehe na hehe tugira ibyo dusana ariko nabonye ngo Gisenyi ibintu ni ibindi ubu nyine umutwe wanje mvuye Gisenyi amaguru nayo ubu nyine mvuye Gisenyi mu itorero riri hari Gisenyi harya bayita ngo ni mbuga ngari niba ntibeshe uvuye Gisenyi muri gare haruguru ikanisa ry'umugabo bakunze kwita ngo ni Kiraga ari no muri Amerika aho habaye intambara idasanzwe mu itorero Thank you.
Etienne ako ka video turaza kukereka abantu turaza kukereka abakunzi bacu kugira ngo birebere ndetse hari na bamwe batangiye kukabona kugira ngo baze kureba ibintu intambara ziri mu idini muri iyo torero aho igihande kimwe mu ikanisa rimwe habayemo amateraniro abiri bamwe umwe agavuza senti unda akaririmba hariya igipande kimwe cyakiririmba nta senti ikindi bakazamo none none azano bamwe ngo muzamura amajwi cyane ngo mupandishe ngo amajwi ngo mutambuke mwese umutambuke mwese ngo muririmbe abandi hariya igice kimwe nabonye cyakingajemo abagore benshi cyane ikindi cyiganjemo inkumi n'abakobwa n'abasore bato bato ukibaza burimo kera abasore bahanganye n'abanyina cyangwa ahubwo ko ndabona rya jambo wa mugabo yavuze ngo batwike banyina ikorera timirira igisenyi batwike banyina nabase ni ko ndabona rige kubera muri ratorero Etienne birababaje cyane nubwo cyane twatubiseka ariko kandi birababaje akabingokaza gasekwa nk'akese ni ukuri kw'Imana kandi uzi ikintu gitangaje nje uretse nibyo nubwo muri Kongo hatoba hari nubwo ntoba mfite ibibazo nubwo ntoba hari ukomeze ntabwo no kwinjira mu ikanisa ndi umusore n'ibintu bintegereje hano muri nosi ngo nje kurwanira mu ikanisa ko nitegereje ndavuga se uburere buri hano n'ubu kandi harimo abantu bavuke muri Kongo twarezwe mu makanisa yo muri Kongo yagiraga discipline kurenza y'ubu nyine ko ndatekereza uburere bw'ikanisa nakuriyemo ryo muri Kongo nubwo naje ari ndi muto ariko natekereza abapasiteri bagiraga indangagaciro noneho nareba ubu nyine nabubuze kandi abagabo benshi bamwe ni bakuru bari muri ayo matorero bakuriye ruguru bakuriye muri ya makanisa bakuriye muri bya birenge zaba bashumba b'imfura ndetse bafite indangagaciro batwigishije indangagaciro za kirazira noneho nkavuga ngo abibo kariya gaciro bo uko bagakuye kubera iki bari kuja kurwana aho bagera bagakora amateraniro abiri aho hamwe havuga ngo nuwegera piano niwe uwegera senti ndamufime mukubite ni ukuvuga ngo nimba hari n'imipanga bari gutemana biravugwa ko nyuma cyane cyane nyine ishojo nyamukuru nk'umuntu wabikurikiranye niki bari gupfa impamvu mbibajije ubushize twigeze kwataka amakanisa hano muri Kenya nayo unabivuzeho neza numvise ari byo bahuriye na amakanisa y'abantu bari hanze y'Abanyamerika twarimo tuvuga kuri Grace Tabernacle Kayole na Grace Tabernacle Kasarani aho byari byagiye mu nkiko byazanywemo amapolisi no kugambandirana turabacaha kandi koko turashima Imana ko nubwo atari twebwe twatumye bitungana ariko rimwe na rimwe kubicaha nabyo ni byiza tunabashimire ko batakomeje uwo murego wo kuregana no gufungishanya hanyuma abo ngabo ni nkuru iri kuvugwa nuko nyuma ya kariya ka video habayeho gufatana ku mashati habayeho intambara ndetse iyo urebye neza rira kanisa ubundi ryabaga ryuzuye ni nkaho bamwe biyetashije baravuga ati ntituja gusenga abakunze intambara bari bo bagira gute b'impande zibiri binjira mu makanisa bari bo baje kurwana kuko ubundi rya kanisa uko ndizi ubundi riba ryuzuye ariko kandi ngo amatorero yacu mu mujyi wa Gisenyi gusa ubwo bwa mbere bakubitanye ibyigeze no kubaho kanisa ntibuka ngo baje gukorana mu majigo kabisa ku gatuti kandi noneho mu nama y'abashumba umunsi umwe ndamayize yigeze kubwiriza arabwiriza avuga hejuru y'imigati aravuga ngo imigati muza mubona ngo siyu ngo yahereye ku bwa Yesu cyagiye atanga ameza ni ukuvuga ngo rero naho igisenyi si bwo bwa mbere ariko kandi icyo bapfa tukirebye barapfa bya byubahiro none se kubera iki usanga amatorero afite abaterankunga ngarutse kuri cya kiganiro ariko tuzagisubiramo ikiganiro gisesengura abaterankunga cyangwa se abasenya ibyubatse
kubera ko ushora ifaranga mu ikanisa ryari rituje ugatanga ifaranga kugira ngo utandukanye abakristo kandi bamara akakwita umutera nkunga aho bukwise byenda umusambuzi none kuba niryo ngiryuvuze niryo umunyamerika n'ayandi menshi afite abatera nkunga twagiye tubona hano za kitengera muri za freshman byageze aho za polisi ziza batenga abaresponsable twakoranye ibiganiro na ba revera shikiro cyane kubera icyo amatorero afite abatera nkunga yiganjemo ibibazo nimbaraga faranga kavamo ibyo byo zose ndabikeka kuri nje keka ko bapfa ifaranga canke se bapfa amaturo ndetse n'icyubahiro kuko riya torero nabaye gisenyi gihe gitoya ariko riratorero ryari yobowe na Kiraga aja muri Amerika ararisika ariko n'umundi akomeza kuriyobora arisigiye abandi urumva byanze bikunze sinabashe gukurikirana neza amakuru asesengo ndacari mu nyakurikirana neza ngo menye ariko cyane barapfa ibyubahiro hari uwo bakeneye ko ari wo wariyobora undi nawe ati gute none se bwana demokoci izi ntambara rero turarwana izihe ko zose zatwatatse hirya no hino kandi ahantu twari dusigarije hari hakiri abantu hari hizewe ni mwitorero ariko ko hari ibintu byinshi bitangiye gutukisha umurimo w'Imana dukore wa bigya Yesu yavuze ngo nimureke urukungu rukurane n'amasaka hakorwa iki niyo mpamvu uyu munsi natekereje mbere yuko dukora n'ikiganiro ntaravi muhira ndatekereza Etienne ndavuga ngo se Imana niduha igihugu twebwe abanyamurenge tuzogishobora Imana niduha igihugu ikavuga ngo ngiki igihugu ndakiza icyiza gaca Imana ntizi igihugu ubwoko bumwe igihamoko yose atuye muri kare ya kare ariko cyane kandi turagifite izakiduha kabiri se hari umugabo twaganiriye ukira niduha umuyobozi ahubwo iki akaba ari we uyobora ari umunyamurenge natekereje ngo se igihugu tuzo uwo munyamurenga azashobora kuyobora igihugu icyakora ikintu nabonye umunyamurenga atinya ku isi dutinya gereza bazaza ne gereza ni ukuri icyo kintu nibona umunyamurenge agiye ku butegetsi ikintu naje noshinga minene ni gereza niyo ya mbere kubera ko udashinze gereza abanyamurenge ntiwo bashobora nicyo nicyo nabashije kubona sinzi kuva maze kubona amatorero menshi naje naribayemo naribanyemo rya Maranatha barafimanye barakubitanye igikondo naza namaryama ikibungo ngasinzira hehe se hehe mvuge hehe hano NNL yari aba muyomba abanyabyinshi bose baravukana barafatanye ubwo gani yari harya ni ya Kimisagara yari ya Kimisagara hari ni ya ni Kanombe urumva kandi bafatana mu mashati bafatana mu mashati ayibo banavukana atari kuva ngo ni yindi bari bavukana urumva nk'ico kintu birababaje hanyuma turagana hehe ko turagana hehe nzo nari ntekeje ko turagana hehe ko turaja hehe yemwe mwatorero bise ariko ryubatse simpamvuga rya torero Kristo yavuze rya torero ryubatse rya makanisa mwe barimo mwabantu ko muragana he ko murafike niki mushaka niki muhamwigisha abantu nakaye gakiza muhamwereka abantu bimeze bite ndabona imvura isa nk'igiye kugwa demokojo yego yego ariko reka tubwire abakristo sometimes imvura iraguye kino kiganiro nitugikomereza mu nzu muri ihangana cyane rwose bihangana ariko turagikora imvura irakomeza dore ngiye ahiturutse tuge niyo kwirukana abantu dukomeze hanyuma bwana edemukojo ndabona akavura kagiye kugwa ariko kandi tuva igisenyi ya icyo nari mvuze reka nsabe abakristo bareke gukomeza kuba inzirakarengane abashumba nimba badafite byo bumvikana baza bagenda babyumvikanire iriya mu ma ofisi yabo cyangwa mu gikawu c'abayobozi ariko nibigera mu bakristo bazabitera utwaza
kubera ko hari gose babwira aba pastor mugenda mugira ibyo mwumvikana nimba munaniwe kugira icyo mwumvikana timu tuzanira amatiku yayo yego kamwe mushaka uburyo bikemuka iyo ngiyo bitageze mu bakristo ugeza aho abantu bavuze ingoma zibiri bagatera indirimbo zibiri kugatuti ni ibintu bigayitse ariko tukiraho nubundi ntabwo araho honyine ni henshi ni henshi gusa nibyangiritse nkuko ikiganiro twakise kureba Etienne duherutse kuvuga turavuga ngo se ubutumwa abantu kubera iki batakivuga ubutumwa kubera iki abantu bari mu guhabwa ishanse z'udututi bakavuga ubusa bakatwica nabi ese sibo bazarimba ngo inzira z'Imana ni ibihumbi kuyanga itugirire neza iyo siko numvisha baririmba zina ko bazakunda kuvuga mu ikanisa ese iyo ni Imana ya Satani nkuko yayise ngo ni inzira y'amadayimoni ni ukuri kw'Imana reka nkubwize ukuri ba ndibuka iyo babaha bavuga ngo amahanuzi yavugiye muri Kongo bavuga ngo uburyo ubwoko bwacu buzaja mu mahanga tibavuze ngo ni inzira ya UN bavuze ngo ubwoko bwa buzoja he mahanga inzira iyo ariyo yose buzogira gute buzoja mu mahanga tibavuze ngo bazosha muri UN cyangwa basabe visa inzira rero yose kubera ko icyo ushaka kukubwira niki hari ababoneye abagiye muri ino nzira kera baboneye mu mugisha umunyine ingo zabo zimeze neza za ya uwo muntu yavanye umuryango wabo mu bukene umuryango wabo ubunyine umeze neza niko biri se niko biri yemewe musenge cyane mungisha abana na banyina bahungishe kayole kandi no kayole no havumbutse inzira ya Mexique ya forode ni hani wanyu ibi icumbi cyayo neza riba kayore kayore nimwe mwacumbika inzira ya forode magendo kugera muri Amerika ayaya shindwa na urege katika jina la Yesu ini wanyu aba forode muri bihumbi ini wanyu niho byatangiriye ni naho byapfiriye ngo mwe nyine musubira namwe muraregana murasaba murabyitse muri bihumbi kayore kameme imaginez-vous ishira mu gaciro nawe kurabona ubu bukene nogira gute nje ubonye ibihumbi 10 zo guca Mexique kameme nawe kurareba bura nubwenge bw'abadayimoni sibyo numara umbwira ngo yaciye mu ese reka nkubaze abantu bazava muri Congo baje bahunze ko batazabaca kuri douane kandi nawe wabivuze yabayemo ibyo ngibyo byaba bitandukanye gute mu gihe igihugu cyari gitekanye ukaza kuba impunzi iwanyu hatekanye nta muhandu urasha abaciye muri iriya nzira tuje tuvugisha ukuri n'abaciye ndetse nubwo baha bavuga ngo ni magendo si indege baburiye abandi aho bagera ntiburira imodoka oya ahubwo reka uretse ibyo ngibyo izi processes barimo abavuga ukuri ni bangahe abavuga ukuri navuga ko ari nka babiri ku ijana nta numwe abavuga ukuri ni bangahe nta numwe none nimba hari abagiye muri buriya buryo icya kabiri biba bikwiye ko bijya ku gatuti bikajya kuri za medi oya ye unenze ukabinenga hanze ya kamera utiriwe byenda ubisakuza byatwarike ni kwa kubura nimba miga yarabuze nimba ubutumwa bwo gutangwa bwarabuze nimba abantu batagishaka kumva Kristo nimba abantu batagishaka kumva ubutumwa buva kuri Kristo ahubwo bakeneye ahubwo reka nkubwize ukuri habereyemo byavuzwe ni hano mu kabiri reka tubivuge ibintu abantu nibiyanika sitwe tuzoba twabanitse ni kamera siko bimeze kandi babivugiye kuri bose babireba kuri kamera bose babireba sibyo ni apotre wabivuze
mweshimiwe abihinduye icyaha je sindabibaramo icyaha sindanabibonamo icyaha ariya ni amahirwe yaje ndetse abenshi iyo bikomeza yari kuba ni amahirwe kuko twese turifuza kuja hariya yavuze ngo ni umubiri wabananiye yewe si umubiri kandi koko umubiri uranatunaniye kandi ko umubiri utunaniye dukeneye uko tubaho hari abatabayeho neza hano nimba babonye ubwo bushobozi ni ukuri ni byiza ikindi Etienne biravuga ko hariya mu ikanisa rya kabiri icabereyemo si icyo gusa haje kubamo n'akavuyo kavuye kuki kavuye ku mafaranga hatangishwa mu ikanisa uwayoboye ahagera akivumbura agasohoka mu ikanisa bivuye kuki uriya yari umuvugabutumwa wa mbere apotre aja umuvugabutumwa wa kabiri aja gutangisha ifaranga zo kubaka ikanisa sinzi niba ari ugusana ikibanza ni nk'ibyo ngibyo then Paul agenda avuga ngo abantu batange uwahagarikiye ngo baramutangisha aravuga ngo we ntatanga kubera ko ngo nta mafaranga yitwaje ntabyo yari yateguye nta mafaranga afite ariko ashobora kuba yaranayafite ariko nyine ataje iwe yaravuga ngo nta mafaranga mfite ariko naboneka nanje zogira gute zotanga nk'abandi apotre ngo arahaguruka aravuga ngo tibibaho umuntu wahagarikiye ni gute umuntu wahagarikiye atotanga amafaranga kubera iyo mpamvu wowe wari uhagarikiye bahite bashaka undi muntu uhagarikira cyane nurangiza jewe ndagira gute ndagira ndangize ari nje urangiza amateraniro kubera ko atatanze faranga kubera ko atatanze faranga undi aravuga ngo se yewe afata mikora ya kabe aravuga ngo se kubera ko nta mafaranga afite bihindutse icyaha kubera ko nta mafaranga afite bihindutse icyaha kuko ndatanze nimba nshobora kuvuga ngo nzoyatanga nk'abandi ninyabona none bibaye icyaha ngo sinkomeza kuyobora yamasinga ibitabo byiwe arasohoka ibaze mu kabiri hagati asohoka umuhagarikize umuhagarikize arasohoka hamukurikira izindi nsoresore n'abandi bagore urumva ngaho mbwira ayo materani abafite gutanga ifaranga basohotse mu ikanisa ayo materani mumbwire noneho ayo materaniro mumbwire iyo sura y'ayo materaniro mumbwire aho tugana turajahe uretse n'ibyo apotre rimwe na rimwe nabagomeza kugaragara mu dukoryo twinshi ahavuga ku bintu bijyanye n'umuco umuco w'abanyamurenge wose aho uvukaja ni bishitani nigeze kumva azirika n'umuntu ko atazigera ava asimbuka umupaka wa Kenya azabona ikintu they shall see fire ndamuhambiriye I tie them musumwe arwamfasha arambohotera hari One time one person accused me wrongly again. That person will never leave this country. I have said let the borders of Kenya not allow him to go out. If he can accuse you, insult you in such a way. And because I'm a prophet of God, they shall never leave this country. By the anointing of the prophet. One time they laughed at Elisha calling him a bald man. And because he was a prophet, you can insult Jesus and God, but you can never insult the Holy Spirit. The prophets, because of the Holy Spirit in them. It is the Holy Spirit who spoke unto us. Whoever uttered those words, they shall never leave the borders. Aja muri wewe umuntu iyo njewe umuntu abira baja hehe basinzira muri twebwe kuko ni twebwe Kristo ndagira ngo ashobora kuba yaragiye nko mu Rwanda cyangwa ahandi Uganda
Wigeze ukumva ko ka video kiyo narakumvisha ariko bemwe bizabiterwa na emotion ibindi navuga ngo sinzi ariko reka imana ziti zidufata rimwe na rimwe ntituvuge kuko hari gihe bamwe Etienne hari gihe abantu bamwe ntawe mvuze ariko hari gihe abantu bamwe tuzoza tubita injiji bigaragare nabi ariko nyamara mwabivuze twabivuze kandi aribo bivuyeho sivyo ariko nukuri umunyabwenge hari amagambo atavugira hariya kugatunze ariko nyine tusubire kuri kare akantu twari tuvuze demo uhamagawe kuvuga ubutumwa warangiza ukaza kuvuga ngo Kayore nibyo bihugu nabagiye ukabyita icaha Kayore niyo yazanye iyi hano nditwogeye kubivuga byenda ko turanga ari gukomeza kubivuga kuri media ariko kareba hano abagenda hirya no hino bagenda gute hari nabagenda kuvuga ubutumwa reka mbanze gusora hari abagenda kuvuga ubutumwa bakambuka imipaka cyane magenda buri gihe abenshi bava hano baje za Buganda nabadafite ibyangombwa babaye mwivuga butumwa kandi mwivuga butumwa abo ntibara abagenda bavuge ngo ntibara abavuga hariya ngo bavuge ngo bano bayumbe bazabaca inzira magendo bashikaho babakirira bakabakira neza bakavuga ngo abana b'Imana baje abayumbe bakabakira bagatanga haleluya bakerekwa induru zikavuga abavuga butumwa bakabahatike ibagarura bakongera bagaca hehe panya magendo panya abo nta munsi barabivuga ngo cha ikindi ntago Kayore ariyo yazanye iriya nzira imaze imyaka n'imyaka nimba abanyamurenga bo bayiciyemo amoko yandi twarasenganye hano muri Harvest Apotre azi neza ko hari umuntu wigeze gushaka kunyura iriya nzira ntibyakunda oya bizakunda uranyumva neza ntago yigeze abitangaza ahubwo ashobora kuba yarababajwe n'uko uwo muntu kwereka tambutse kwereka tagiye ari kubunyine bihindutse cyane urebye kuba abivuze kuriya tugiye tureba n'abayobozi bagiye bayobora za Amerika bagiye batandukana dushingiye ku gihe cya Trump cyo nyine hari abayo hari ibyo yagiye avuga mu mihigo yari afite ndetse muri bimwe byagiye muhesha amahirwe yo gutambuka nuko yavugaga ngo nimba agiriwe amahirwe bakamuha icyo kizere cyo kuyobora Amerika azubaka ibikuta bibatandukanya n'ibihugu by'abaturanyi kubera abinjira ku butaka bwa Amerika mu buryo butemewe n'amategeko ibyo ni ibintu by'imyaka n'imyaka imyaka n'imyaka ikindi none kuri none bihinduka icyaha ikindi abantu batanaza byakagombye no kuza kugatuta ubundi ikindi abantu batazi cyakabiri nkaho ngaho kiri bikomeza kubavuga butumwa nkabo waruvuze bagenda bambuka bajya kubwiriza kuki batarabavuga nicyo kibazo ico ni kibazo iyo babonye ikintu cyadumye ikini ni ikintu cyadumye mu banyamurenge cyabaye paf kiraduma donc kirahitinga iyo babonye ikintu cyahitinze niho nakubwiye ngo bahita cyakintu bagihindura iki icaha sibyo cyangwa ubushaka kugira ngo ari wowe ukivugaho wambi yaba bari babizi kino kintu reka nkubwize ukuri guhera hano muri za Panama sibyo nushaka gukoresha amazina ibyo turi kuvuga ko barabyumva guhera muri bino bihugu hari bihugu bimwe abantu bazanyuramo ahenshi hashobora hasuzumwa na intelligence navuga ngo ya Amerika kandi izi neza abo bantu aho bagiye sibyo cyane nubangiriya nzira ni nzira Amerika ntinaniwe kwimira na gato umuntu wese wakwinjira na magendo iriya ni nzira yashizweho yindi y'abantu binjira muri Amerika hari uwambwiye ngo buri gihe amakuru aca muri Amerika kuri amateleviziyo nasiyonali ya Amerika bavuga ko hinjiye mu bantu aha kafashwe ku bwana reba kuri aho kantu aha kuri mikoro reba kuri mikoro yireba hareba urakabona ngako bavuga yuko hinjira abantu bagera nko ku bihumbi hafi bine cyangwa bitanu nigeze kubona bahagarika ibihumbi 300 ku munsi ku munsi sibyo kandi Amerika ikabakira yaba ari icaha baba baburiza indege bakabagaba cyangwa bari muri gereza cyane rwose rero iyi ni inzira ni za nzira igihumbi
Okay, turebe rero ahatari cha. Umukozi w'Imana ujya muri UN akabeshe. Umukristo akabeshe. Abavugisha ukuri si benshi. Kuki bataraje kubyiya mahari ya mugatuti, kugatuti. Uretse umuntu wahunze neza intambara urusasu waro. Arabatazababesha nzi. Rukamaruma akamamanuka neza kandi nawe. Azanyura panya kuko nyine yagize gute? Yahunze ko nta byangombwa. Sibyo arabazanyura hapanyije we narabazanye. Narabazanye bansanga ibugane n'abanyuje bipanya kugira ngo binjire hano. Sibyo. Nukuvuga ngo hari mwaye imwe n'imwe ibaho kugira ngo witabare kandi iyo mwaye iremewe ntacaha ubukozi. Ti none se umbwe urambwira ngo Etienne ubu nyine umujura yoza kukwica ukitabara wamwica uwo bakoze icaha. Kandi umuntu yaje kwica nubanga umwanzi nagutera uritabara. Hano turacyari impunzi. Sindi hano muri Kenya ndi impunzi. Nubanga ni impunga nkaca Mexique nkaca muri America. Ndacyari iki nubundi se iyo bageze muri America bazabitwika. Ntibazavuga ngo ni impunzi z'abakongomani kuko bazabivuga hano. None icyaha baba bakoze niki. Hanyuma demo dusoza kino kiganiro. Nk'ubu duhagurutse kugira ngo dusane tunanenge kugira ngo nibagira ku gatuti bazamenye ibikwiye kuvugira ku gatuti na vi social ubuzima bwo hanze baburekere hanze yego ibitari by'ikanisa tibakabijane mu ikanisa vraiment cyane ibiri vi social ibyagipagani bazabirekera abapagani ntibakabizane ku gatuti ibyo babona ko bikwiriye baba ibyo bakora ariko none tubisoza hariho nabo bo hagati yawe nyina ubwabo mu bakozi b'Imana nubwo atari bose si bose ariko harabakunze gusubizanya baterana amajambo ukumva umwe yavuze ikintu temera tumushake muze kukivuganira hariya ukaje hariya ku gatuti kaje ku gatuti mugasubiza cyane biri ibyo biba bishatse kuvuga ni nazo ntambara dufite urenge mu makanisa kubera amatiko no kutumvikana ariko kandi dore igikenewe ni iki Etienne igikenewe nibyo twanavuze mu biganiro twagiye dukora turavuga ngo hari ibikenewe biba byaje niho twavuze ngo nyamara hari bimwe bitari bibibaza bavuga ariko bitari byo kubwira hariya ku gatuti sibyo hari ibyo kuvuga hari ibikenewe amahugurwa na Pahoro yarabivuze ngo byose turabyemerewe siko bitugira umumaro byose siko bifite umumaro hari bimwe nimba bampaye kubwiriza ndabwiriza ndi buvuga ubutumwa sindi butanga amahugurwa sibyo sindi buje kwigisha kwifata ngo mwirinde ibi bantu mwirinde ibi mwirinde sida mwirinde ku ibyo birakwiye ibyo ibyo birakwiye ndetse cyane ariko ibyo bigenewe amahugurwa bikeneye umuntu duhamagara akaza guhugura nimba ari urubyiruko nimba ari abasore nimba ari mbese abantu ba abapapa n'abamama bakeneye amahugurwa y'ibyo sibyo ariko nimba nje banje bambwiye ngo nje kubwiriza cyangwa Etienne nimba we baguhagurukira akavuga ngo ngwinuze kutubwiriza atari amahugurwa baguhamagaye urugero ngiye kuguha urabona notesirige bamuhamagara hano yagize yavuze amagambo akomeye abagore barirekura baravuga bagezeho bavuga ngo igihe cy'amahugurwa amahugurwa y'abamama amahugurwa y'abapapa amahugurwa y'urubyiruko sibyo yagiye akora mu ngeri zose amahugurwa rusange agira amahugurwa rusange bose batinya kubaza benshi batinya kubaza ndetse arangiza ibyo habaho umunsi wo kubwiriza iyo rero bivugeze umunsi wo kubwiriza ni ukubwira abantu Kristo nta kindi kubera ko nta wundi wo kuvuga kuri inosi sinja kuvuga urugero nimba ngiye kuvuga Yohana Yohana nicyo kimwe nuko novuga akajabika ise wa apotre cyane sibyo nkavuga ngo kajabika ubutumwa yatugejejeho nkavuga bari abasaza bagiye bakora ibitangaza urabizi ko hari abantu bagiye babasaza bagiye bakora ibitangaza nicyo kimwe no kuvuga ngo bagiye berekwa uku kwose kuba turi mu mahanga hari babici none bagiye babyerekwa bakavuga ngo iki gihe kizogera niki muzogera gutye ko niki sibyo njye nigeze kubibona mu rubarati yego nari muri vacance kandi umugabo wahanuye ntabwo yari umukristo imana imbabarire byenda
yari umuvuguvugu uraho ni na mwene wacu umuvuguvugu pe habe nubwo usoma ku kamera ariko aceye ku gitaramo umwuka uramukubise amavuga ngo mbonye ngo indege iseha abana bo mu rubarati buri indege bagiye mu mahanga hari bibiri nimba nari hari hafi y'iwacu mu rubarati bigikubita gucya aha bibyo mu gatumba abandi bagende hano za Kenya abandi bagende za Ethiopia rubarati wa musanga guke bagiye beshe ishondo ryose tubona nk'ibyo tu rero ngiye nkavuga amakuru ya Yohani novuga inkuru ya Yohani ariko nkavuga ibyo yavuze kuri Kristo sibyo ariko kuja kuvuga hariya ngo reka nje kuvuga amakuru ya Mexique sibyo nimara nje kuvuga ngo ibiki ngo njewe ngo imfura Edaeli tamfura za izo abo twitaga abo mu ruguru twitaga abapagani tamfura zahabaga ahubwo mu makanisa niho zashize mu makanisa zarashize none imfura bayisanga mu kanisa nzarashize ahubwo none ntitwazigiraga izirwandira ubwo gatubishaga zisigaye zirwandira ubwo gatubishaga none ngwimfura ngo ntiyoca iriya nzira donc hari amagambo amwe ico ashaka kuvuga nkuko warumbajije hari amagambo amwe agomba kuvuga ku gatuti mu gihe nyacyo harandi baza bavuga mu gihe kitari nyacyo none turasaba ngo amagambo baze bamenya amagambo bavuga igihe nyacyo ku gatuti gikwiri ntibavuga amagambo adakwiriye mu gihe kitari nyacyo naho nahadakwiriye nahadakwiriye tonge kuvuga ngo abantu bita abanyabyabanyuze biki izo ntacyo zotwunguraho ahubwo tubwiye Kristo kwata kumuco donke ugiye kwika hariya ku gatutu ukatubwira hejuru y'umuco uko kuca umuco wanya ari mubi umuco ukawugira gute ibyo ntacyo bitwungura kandi ntiwawutaga ntiwawutapi umuco watubumbiraga mu bumwe umuco watubumbiraga mu rukundo uravuga gute ururimi rwacu ni umuco umuco habe nuko tubana gusomba kanisa tugisenga mu makanisa amwe gusa uriya ni umuco utubumbira mu rukundo gufashanya gutabarana kugira gute ugahagarara ku gatuti ngo umuco wa kinyamurenge usa uvukasha ni gishetani reka dusaba abantu baza bagira amahirwe yo kuja ku gatuti nyabuna nimba atari igihe cy'amahugurwa ari igihe cyo kubwiriza bwira abantu Kristo mutubwirira abantu Kristo bamenye agakiza cyangwa batubwirize lifestyle uburyo ijambo ry'Imana rishobora kudufasha tukava mu bukene yego uburyo Imana ishobora kutuzamura tukikura mu bintu byinshi tugahindura uburyo bw'imyumvire n'imitekerereze mubwira abantu bataramenya Kristo bave mu byaha ibyo mubibabwire sibyo ariko kuja kubwira abantu Edaeli ariko reka tubireka ariko abantu bamenye igihe cyo kuvuga ibintu mu gihe cyacu bareke kuvuga ibintu bigiye mu itari gihe cyacu kandi bareke kujyaginga ibintu bimwe kubera ko ibintu inzira ibintu byose musarire yewe hari ibintu gaba ari mu kwitira amadayimoni bari kwitira amapepo rubaye nka rwa mukecuru bari ukikindi zo kwa match icyo kiratu cyo kwa match kitira ipepo bayirwa unit of the church rwango rero matapi bareke donc bareke ni bamenye n'ukuri turabasabye bamenye igihe bamenye nibyo kuvugwa mu gihe gikwiriye nyacyo nibigomba kuvugirwa hariya kubera ko nuza wewe uzinguje kuvuga ukuri ari kuje gusitaza abantu nta butumwa buzoba burimo umva demo hari umukecuru ngo yazaga mu materaniro buri munsi uko hageze agasinzira noneho umushumbaza kumwitegereza aramwegera ngo ariko umukecuru kubera uko uzugera mu ikanisa ugasinzira arambwira ngo dayi we ubu niho nza nduhukira ubundi itorero rya kera hari ahantu ho kuruhukira ariko ubu nyine benshi niho bakomerekera niho batangiye kwanganira inzangano amashari kurwana gutukana gusebanya ibyo bintu biri kubera mu ikanisa byo bigomba kurangira gute demo reka tuzagereyeho tuvuga mu izina hari ariko reka ayo makuru nzoyavuga mu kindi kiganiro nzokora mfite amakuru menshi cyane ubwoko bwacu reka tugire indangagaciro kandi kugira indangagaciro
kubera ko akenshi tuba mu ikanisa mureke tugira indangagaciro mu ikanisa mureke dukundane mureke tureke amatiku mureke tureke inzangano ntacho zimaze taho zidushize kubera ko icyo narishaze kuvuga hari umuntu ejo bundi twarahuye avuye muri Amerika twicara na nk'iminota ingahe ambwira amakuru yiriye niyo mpamvuga ngo nzoza ibitangaza byarabaye ambwira amakuru yiriya ndaheba nari nzi kwiriyeho bitohaba kubera ko nari nzi ko twese abantu nibagera muri Amerika buri muntu azinjira muri kampani ugakora ugashaka ifaranga ariko kera kandi barahageraga bakamazinga zingaga kanisa batangiye gukubitana imijugujugu ako no ibyo byo nzobigarukaho vuba abantu bari muri Amerika ndabaziye sinzi rero nimba wanyemerera kino kiganiro tukabisohoreza aha ngaha ariko kandi mbere yo kugisohoza tubwira abagikurikirana kenshi ibihari biravugwa cyane kandi impamvu twatinyutse gusana mu bijyanye no muyobokamana nirwo rwego abanyamurenge dusigaranye rwari rufite agaciro cyane nirwo rwego rwari rwiyubashe nirwo rwego abantu bose bisangagamo kugeza umukristo musengana niwe mwegeranye kuruta umuvandimwe muvindimwe cyane abantu basurana n'abasengana kuruta abakivuga abavukana byenda niba abandi bagifite urukundo rw'ikivandimwe ariko wasangaga ikintu cyari kitwubakiye kandi cy'ingenzi rya ritorero ariko rero nimba mvuga ngo benshi cyangwa bakeya ko bararitukisha n'imyitwarire igenda irigaragaramo bakicireme ry'ikintu n'ibihugu twagiye ducamo byose hari umupasiteri duheruka gukorana ikiganiro wari uvuye mu Rwanda usenga muri Zion Temple yaratubwiye ngo njye iyo mbonye abanyamurenge ngo mbabona nk'intumwa kimwe na ba Pawulo kimwe na ba Petero kimwe n'abandi bose majority kubera ko aho bageze bagenda bavuga ubutumwa nibo batubwirije tumenya Imana yaza atanga urugero base na basekuru na banyirakuru nta mana bari base ahubwo twe twarayimenye tubaritwe tuje kubabwiriza barakizwa izo nizo ndangagaciro cyane umunyamurenge n'iyobokamana yarakwiriye cyane rwose ariko kugeza ku rwego cyacubahira umwari mufite kigenda kiyoyoka kirashira bikagera ku rwego rwo kuza muri media tubivugira kuri media please mureka kurwandira kudututi please nimukundane please nimugire ubumwe ibintu ntabwo byari bikwiye rero umwe mudukurikirana si kwa ubaya ahubwo nukugira ngo bagifite amatwi yo kumva bumve ko mwitorero hagikenewe indangagaciro icya kabiri umunyamurenge agikenewe kubahwa agikeneye icubahiro bakeya ku nyungu zabo bareke gusebya ubwoko cyane rwose nkuko babivuze Etienne wenda tunasoza nkuko bivuze kandi turasaba nanone abakristo b'inzira karengana kabisa babaye victim mumenye ubwenge ntimuje cyanke ngo muzire cyanke wange mugenzi wawe kubera umuyobozi wawe ube mbese victim kubera undi muntu mbese wange umuntu mwari mukundanye umuntu mwasangira mwasabiranaga kubera nde umuyobozi wawe kubera inyungu ziwe turabasabye nimubona abayobozi batumvikanye ahubwo niyo mpamvu nkunda PCA PCA ari ikintu bita ngo ni wazee wa kanisa bazabirukana pasiteri rwose bazaba ngo twebwe wazee wa kanisa bakicara kamati kanisa wewe ntitugusha dushingiye kuri kiniki batohoje neza none batohoje neza none kubera iyo mpamvu titumushe ntitumukeneye bakandikira iyo ruguru ntituza mu ikanisa mutaramukura hano urumva uranyumva neza umuntu uri inyuma ya kamera ikiganiro cya muryohanye yaravuze ngo eske ngo ubunyindi kanisa ni iry'abantu musohoraga mu ikanisa ryiwe bo ariko icyo gihe nimba ari irya pasiteri runaka kurya abakristu bateranye bakavuga ati twebwe nk'abakristu twabonye gutya nimba ari uku genda ubireke canke se tugusige mu ikanisa ryawe
turakorera iri ariko nimushaka ngo tugume mu kanisa dutuyoborane utuyobore tugume kuba intamba zawe nuko nawe iconzi ico numuntu yagenda exactly nkuko bavuze cyane yakwikosora yakwikosora ariko se dem ariko ubu ngubu basigateraga politique ga akabwira bene wawe yabaye gihumurara nka wa mugabo wabuze ngo ngo ry'abasita baje gakonsobanura umwe yarambiye ga turabana hari yarambira no musita ati ayi uriya turamuzi mu mupagani kuri abo basanga ngo yari yagamweye ariko inzoga zo ntinda ariko donc aho biri mu kugorera naha nga umwe gazajaga ati uri uranje inyuma nubwo yaba ari mu mafuti uranje inyuma akabwira mwene wawe undi nkaje umusegege nkamenje inyuma ga ya mwene wacu umusegege ati mwene wacu wamubonere kandi niyenda ari mu mafuti ari mu makosa aho nakamubwira ati yewe genda ugaragurane n'uriya muntu ariko ntunteze ikibazo uratuma jewe sintandukana n'aba bantu aba nibo jewe aba nibo uyu musita n'uyu munyabyinshi n'uyu mugorora niwe jewe nakuvuga ngo wewe ngo n'ukuri umusegege unte untandukanye n'aba no niko byagakuriye kumera ikibazo cya nyuma demo iyi industry cyangwa iyi media turimo ritangaza amakuru ryacu ryari kwiye kuzaribe bano bintu rigaceceka mpamvu mbibajije iyo ndebye televiziyo z'igihugu zaba iziri international n'iziri local nzandeba nk'ibicano kuri Citizen nakakantu kagayitse mutuvuganira no munzu bazabikisha kuri televiziyo z'igihugu kandi biriya babigamije iki gutanga isomo ku bandi ariko ubunyine habe nubwo umukozi w'Imana yafatwa ari mu mafuti arahishwa agahishirwa icya kabiri iyi media yacu amafuti ari gukorwa muri societe yaba mu itorero cyangwa hanze y'itorero mu buryo bwo gusana ibyangiritse no gutanga isomo no gukosora byenda bagizaho bataye ubona ko iyi media ari cyari kwiye gukosora kuri icyo kintu iyi media bareke guceceka kubera ko nibaceceka ntacyo bazaba bari gukora kubera ko media nta kindi bereho ni ukugira ngo ishire ku mugaragaro ibiri kuba yes nibiri mu rwihisho nibiri mu rwihisho nubwo ngo kandi twebwe iciza ko turashaka uburyo dukosora cyane ko turashaka uburyo tugarura wa mwimerere wacu w'abanyamurenge nyabuna ko turashaka uburyo tugarura wa mwimerere wa makanisa yacu uburyo twakongera tukagarura agaciro kacu nimba tutagaza tubona barwana mu ikanisa none basigaye barwana mu ikanisa uko wambwira ngo noneho ibyo nitubiceceka nibyo bizima nibyo byiza none bari mukuvuga ngo mukongo mugiye kwiteranya ngo nabantu yewe ari twe nabo kera nibande biteranyije abantu bishize ku gatuti abantu bishize ku karubanda bakarwana jewe ninja kubabwira nkababwira amafuti yabo n'uburyo bagakwiriye kugira nijugiye kwiteranya urese nibyo turebe nikindi mu rwego rw'ibihugu uzusanga itangazamakuru rihagaze hagati ya parti zose cyane rwose kandi bakabwira abaturage ibiri kuba nibyo bumva ko bishobora gukurikira niko kwiza niko kuzima bagacaha ibigomba gucaha ndetse bakavuga nibigomba nibikwiriye yego bakareba abantu bakaba uzuraga nk'abanyapolitiki bakatumiza n'abahanga bakaza kubasesengura ahubwo ko kubera iki batwima ibiganiro mwaduhaye ibiganiro mw'abantu ahubwo nyine mwaduhaye ibiganiro turabasabye mwaduhaye ibiganiro ariko ntibaza babyimana kenshi njye babo nkunze kuganira nabo ntabazabibaka oya ni bake bavuga ko ntibajya kuri media ariko kandi ubu ngubu bushobora kubivuga ko byenda hari uwo wagisabye arake kwima umwe se ndabizi ashobora kuba ari ku mpamvu ziwe ngo muzo mukata hahandi yataye ngo mukaba ari two mukata oya ye nk'iki kiganiro nk'iki kiganiro urabona nk'ibi biganiro tuba dukora ufata ikiganiro cyose ariko kandi twese tuyiriho kandi iyo uteshagujwe nyine bibaho oya nyine ngo hari abazafata twa kandi cyane niba abandi babwiriza ni biza biba ahandi bari kubwiriza ariko nko muri ibi biganiro ntabyo biza bikunda kuba muri abandi biganiro kandi ba abandi benshi ariko nyine live ariko nyine mbaze ni gute nk'umukameramani w'itorero uhembwa ni live nyine live se ntibakata
iyo maze iyo kimaze kujya huragenda ugahita ariko ga reka nkubwiza ukuri kaba katambutse reka nkubwiza ukuri kaba katambutse kuberako ari abakurikirana amateraniro live urugero ndibuka byabereyeho kumuvandimwe turimbana muri gisubizo mu Nyamerika byari live taranagera no mu bukwe kandi kurikirana arateshaguzwa harahira already kera kwaza tuje kurangiza ubukwe papa rigende yakubise kwera ko araba bikurikenye live bama babifata kera ariko aratubwire technology yarabyoroheje yes kaba afite za yeah ibyinshi ni live iPhone iyo ari uburyo bahita ba kandi ari urangiza gukye agahita chaploading aho ngaho atarinze gukora edit iwakora gusa ntuze akama chaploading nose umumaro wa kariya kantu kabi cyangwa se kariya kantu kateshagujwe kariya kantu ubundi kaje atari ko yateganyaga kuvuga wayi ariko kenshi abantu batinda harababi kenya nyine ari babashaka kwiyamiza ngo guseka ariko kandi cyane reka wenda ndeke kuvuga urabona nkabira bya mu Amerika nyine arabashatse gusa guseka ariko akaba abandi tuze tuvugisha ukuri nk'umuntu akabwiriza yamara kubwiriza akabwiriza akavuga nk'akantu kahwanye n'iminota 8 10 ahavuga ibintu bitari byo ya nkako ngako urambwira gute iminota 10 ahavuga ibintu bidateshaguzwa hari uguteshaguzwa ngo dushimire ngo satani ngo hagiye ngo yagize gute kuko ni uguteshaguzwa uwe yarateshaguzwe yadukijije indwara urabona na muzehe umwe hariya no mubuko yarateshaguzwe nk'ibyo biro ni uguteshaguzwa ari umuntu uvuga ibyo byo ndabizi nagaza hari umuntu hari igisenyi hari n'undi muri Amerika arazwiyaga akazavuga ibintu bijyanye n'amaringate ari wavuze njewe ndamuzi aravuga ngo agiye guhagurutsa ngo mureke duhagurutse RBT avuga ngo mureke duhagurutse Al-Shabaab biturimbire urumva nk'uwo muntu nuko ico giye nta kamera ariko bakara yama yicara iyo ni uguteshaguzwa kandi ako ngako nje sinza ngatindaho ariko nje ico ntindaho ni KTN ni wa muntu uvuga bagamba akayagerekanya akayatondeka akayasubiramo akavuga ibintu donc bita ntacyo bifashije ibyo gabara bikataga kandi ni ngombwa tuzumva ariko kandi media si yo gukoreshwa nabi ni media niyo gukoreshwa neza kugira ngo dusane ibintu byangiritse dusubize ibintu ni n'urwego rwa kane mu ziyoboye yes okay rero bakunzi ba Mind Mind TV reka dushimire Edem Kojo kuri ibi biganiro bisana ibyangiritse bize bivuga ngo bize bwirwa benshi bikumva bene byo mwebwe bireba mugende mukosore mugarure ubumwe mugarure urukundo mugarure ubutumwa bwiza mugarure gufashanya no gukundana inzangano amacakubiri n'ibindi byose biri kubera mu iyobokamana rwose turabyiyamye kuri Mind Mind TV na Jonathan TV show rero ibiganiro byacu nakagaruka amahoro y'Imana bane namwe.